mu bitangazamakuru bigera muri bine twasuye birimo abandika abakoresha amajwi n'abakoresha amashusho. Bamwe mu banyamakuru babikorera bavuga ko uburyo bwo kubona amakuru bukigoye nubwo hari intambwe yatewe. Abavuga ko batakwerura ibigona za ministeri mu mazina yabyo bidatanga amakuru kuko bishobora gukura umwuka mubi mu mikoranire. Gusa bakemeza ko bitari imwe cyangwa kabiri basubika inkuru, abandi bakazireka burundu kuko babuza abo zireba. Ibi kandi ngo binagaragarira mu nkuru zuzuyemo ntitwabashije kubona abayobozi cyangwa nkuntu byadukundiye kuvugana nabo. Burundu bikarangira. Ariko icyo gihe ushaka ukuntu ubivuga ntose ntujye ubona nk'inkuru umuntu yanditse akavuga ati twashatse kuvugana n'umuyobozi runaka cyangwa se na runaka turamubura. Ibyo bintu bibaho buri munsi. Kuze kinitwa Jovan Ndashimire, ndi redakteur en chef wa version française y'igihe. Ariko hari imbogamizi hari. Imbogamizi hari nuko iyo usabye amakuru yihutirwa ukayasaba umuyobozi nka directeur wa ministeri cyangwa se w'ikigo fulani. Ariko ati sigiye uvugira ikigo, ati wabaza umukuru akaguha uburenganzira bw'uko nasubiza ukabona uti ibi byo ni ibiki. Ze nitwa Kesi Christine Akure, ndi umunyamakuru wa Kigali Today, nkaba mvuga amakuru kuri radiyo ndetse nkaba nanandika ku gitangazamakuru cyacu kiri online. Yaba ijya bibaho rwose umuntu ugahora umushaka umwirukaho bikangombwa ko inkuru yireka. Bijya bibaho kenshi rwose. Hari nk'ibigo bimwe tuba tuza abanyamakuru rwose icyo kigo ukajya uvuga niba iyi nkuru irebana na kiriya kigo ndayiretse. Ku bw'aba banyamakuru bahura n'imbogamizi mu gutara no gutangaza amakuru ya rubanda, babona umuti w'icyo kibazo ukwiye kuvugutirwa mu bikombe bibiri, icyo guhindura imyumvire n'ikindi cyo kunoza itegeko ryo kubona amakuru. Ubundi itegeko iyo ririho rigomba kujyana na n'andi ma disposition yerekana utabyubahirije icyo agomba guhabwa nk'igihano. Icyo ngicyo ntabwo itegeko ryawe ntabwo cyabyinsistinzeho. Byari ngombwa ko yatangaza mu rwego rwo gufasha wa muntu ukeneye serivisi yawe. Byari ngombwa ko wigira kuri cya kigo kindi runaka cyamaze gutera iyo ntambwe, kikamenya gutanga amakuru, kikamenya gufasha abagenewe amakuru no kuyabagezaho ku gihe. Icyakorwa ni uko abantu bakwiye kumva yuko gutanga amakuru bibafitiye akamaro, bifitiye n'akamaro n'igihugu muri rusange. Ariko ku ruhande rumwe ni itegeko ryagiyeho, uwaryishe cyangwa se utaryubahirije nta gihano gihari. Ariko ku yandi mategeko usanga niba wenda hari icyaha umuntu yakoze, ingingo imuhana irahari. Mu mwaka w'2013 nibwo hasohotse itegeko ryo kubona amakuru, ahanini rigamije gutuma abaturage n'abanyamakuru babona amakuru yo mu nzego za leta no mu nzego zimwe z'abikorera. Iyo usomye ingingo ya 11 mu ngingo zigize iri tegeko, rivuga ko mu gusuzuma isabwa ry'amakuru, umukozi ushinzwe amakuru yayasabwe afata icyemezo akurikije ubwihutirwe bwayo. Isabwa ry'amakuru ngo rishobora kwemerwa cyangwa ntiryemerwe. Ngo isabwa ry'amakuru ritemewe hatanga ibisobanuro bishingiye ku mategeko, ariko ingingo abo twaganiriye bavuga ko nta na rimwe irubahirizwa mu gihe badaha amakuru ku gihe. Gusa nanone bakaba banenga kuba iri tegeko ritagaragaza ingingo z'ibihano bihabwa uwarihonyoye, bityo bamwe bagahitamo gusubika inkuru bari bateguye bikarangira umuturage ari uguye mu gihombo.